atakanyira ubukozwemo atakanyira ubukozwemo nyir'ubuteruranwe nake bakinumira atakanyira ubukozwemo nyir'ubuteruranwe nake bakinumira atakanyira ubukozwemo nyir'ubuteruranwe nake bakinumira atakanyira ubukozwemo nyir'ubuteruranwe nake bakinumira. Turakubona bwana Celestine Nsengiyumva. Yego turakubona ariko ntiwikingirize, reka nkugire mugari cyane rwose, turakureba turagufite. Turakwakiriye muri studio za radiyo Urumuri, wowe wahageze mbere, reka turebe niba ibyuma byawe bikora. Nanjye ndabashuje Emmanuel Senga, kandi ndabashimira ko mujya mutya mukanyibuka mukantumira muri ibi biganiro biryoshye cyane bituma abantu bungurana ibitekerezo kugira ngo tujye tumenya naho ibintu bigeze niyo bigana. Thank you very much. Urakoze cyane. Reka twakire na Ambassadeur Jean Marie Vianney Ndagijimana, nawe tugezeho nawe mu kanya rwose turi kumwe. Hagati aho nyine bwana Nsengiyumva Celestine, nuko kwibuka ntabwo ahubwo twebwe twajya twibanana nawe, nuko imyanya yacu imyanya yawe ibihugu byaradukolonije, aho kudufasha byazinduye abacakara, ntabwo tugira umwanya wacu. Ubundi twagombye kuba dura muri ibiganiro, kuko ngiye ntekereza kandi nemeza ko abanyarwanda barabikeneye, bariya badafite uruvugiro, bariya abantu badafite uruvugiro bumva ibiganiro bakontorora bibabwira ibyo bagomba kuvuga. Abo bantu bakeneye bene ibiganiro binyuranye, aho umuntu avuga yisanzuye, uvuga uti iki kintu ugenda kivuga kuko nemera ko cyabaye gutya, ikindi kikagikurikira gutya. Ibyo ntabwo bagifite, abanyarwanda bari muri kiriya gihugu ntabwo bagifite ububasha n'ubushobozi bwo kubyumva. Babahitiyemo ibyo bagomba kumva, babahitiyemo ibyo bagomba kuvuga, babahitiyemo uko bagomba kugenda, ubu noneho babahitiyemo n'ukuntu bagomba kujya hanze ngo no kuramukanya. Babashyize muri guma mu rugo idasanzwe. Kiriya gihugu wagira ngo ari umuntu ejo bundi avuga ngo kimeze nka North Korea. Njye nkeka ko yaragereranyije, ariko yari kure yo kutagera ku kuri, kuko njyewe mbona cyararenze North Korea. Kandi abo North Korea bona bo bagenda nibura bambaye n'imyenda myiza, bambwiye ko mu giturage ngo nabo batuye nabi, ariko abagaragara bona basa nkaho bakeye. Abanyarwanda rero iyo urebye i Kigali ukareba bariya bantu tubona kuri za YouTube, kuko za YouTube dufite hariya mu Rwanda ziba zivuga akababaro k'abanyarwanda, zose usanga abantu barimo kwiramata bavuga bati wareba rero ukuntu yambaye, wareba ukuntu asa, wamureba ukuntu mu maso asa, ukabona ko ari umuntu ufite ibibazo, wa wundi utariye, wa wundi waranye agahinda. Simbizi yenda wowe bwana Nsengiyumva, sinzi niba ujya ubabona, niba ujya ugira okaziyo yo kureba ziriya za YouTube, impression ugira yenda ishobora kuba iryoshye kuruta iyanjye, kuko njyewe buri gihe mbibonye mbona ari agahinda, hari n'igihe ngira n'isoni zo kubireba, ubundi bikantera n'amarira agiye nk'umugabo agatemba ajya mu nda, ariko aba yashe. Uravuga ukuri, ni ibintu byacu biteye agahinda, kuko iyo babigereranya na Korea ya Ruguru ntabwo baba bigereranyije neza, kuko muri Korea ya Ruguru abantu baho bariga. Korea ya Ruguru ubu ni puissance nucléaire. Korea ya Ruguru ni puissance ikora za missile. Kugira ngo bagere kuri urwo rugero, no kuvuga ko abaturage babo baba bafite aho bagejeje au niveau de l'instruction, donc kubigisha bazi gusoma no kwandika. Ntabwo ari kimwe n'abacu bo, ahubwo bo bababuza kumenya gusoma no kwandika. Ntabwo babibuza ku mugaragaro, ariko system ukuntu yubatse umunyarwanda kugira ngo azagere mu mashuri, arangiza amashuri mato, akurikiza amashuri yisumbuye,
ayarangiza ataramenya. Hari igihe twumvise meme nyakubahwa perezida wa repubulika avuga ko ngo abantu barangiza kaminuza batazi kwandika ibaruwa isaba akazi. Urumva twebwe donc ibyo turimo ni obscurantisme, alors que ngewe ndahazi nagiye muri Korea muri Korea ruguru abaturage baho urabibona bambaye neza, bambaye imyenda isa yego, ariko ni imyenda myizimeshe, no mu giturage ntabwo hameze nk'abacu bari inyuma cyane. Kandi ikintu giteye agahinda nuko leta ibayoboye idashobora gutuma batera imbere, nabura ngo bambara imyenda myiza. N'abari ukuntu imiturire mu Rwanda, abaturage bacu burya bari bafite ukuntu batuye, umuntu agatura hafi isambuye akayifumbira akayihinga ikamugaburira, none barabajyana ngo mu midugudu akaba ari kure yaho ahinga, ntabashe kuyifumbira, isambu ntibashe kumutunga. Ibyo bacu biteye agahinda cyane, birababaje. Abaturage b'u Rwanda bakwiye kubohorwa ubu ngubu. Biriya bavuga ngo babohoye igihugu, wenda koko n'ibyo umuntu yavuga ko bakibohoye abari bagituye bakakifatira, ntabwo babohoye abaturage. Nakubwira kuri icyo kibazo, abaturage baraboshywe. Sinzi niba ambasaderi Ndagijimana twumva, ntabwo tumubona, yigeze guhinguka ariko ntabwo tumubona. Niba akurikiye radiyo Urumuri yatubwira akongera akikonekita, kuko turacyamutegereje. Igeze guhinguka, turamwakira ariko yagarutse. Reka ntabwo namubona rero, ntabwo namubona. Genda kubona. Voilà. Buriya umuntu w'icyangugu, abanyacyangugu bagira amayeri menshi cyane. Abagira ngo yumve ibyo tuvuga hanyuma aze kudukosora. Hanyuma abanyacyangugu nyine n'abahanga, buriya nyuma y'ishyamba habagizemo utuntu twiza, yenda bazadusobanura kera. Natwe twize kuba abanyenduga, nta kundi twabigenza. Ahubwo ni abanyenduga twaraguranye. Mwaratwigishije. Ahantu ndi harashyushye cyane ku buryo ndi kugabanya rwose ngakupa kugira ngo akabeho kangereho, kuko harashyushye cyane. Nibyo. Ariko ntabyo ntitubuza kukwakira, kuko turakwishimiye cyane. Twari turimo kuganira n'umugabo witwa Nsengiyumva Celestine aho kanya, ngira ngo wari umurabutswe. Nkaba ngira ngo abakurikiye radiyo Urumuri mbagezeho ambasaderi Jean Marie Vianney, nawe udakeneye ko tumenyekanisha, kuko sizira ahora kuri radiyo Urumuri, ni nyirayo. Ariko rero hari abinjira bakiri abana batoya, usanga batakuzi, yenda baje nk'uyu munsi. Wabwira muri make yenda ukabasuhuza, hanyuma tugatangira ikiganiro ambasaderi. Oya rwose, njyewe ndi umukambwe, mfite imyaka 70. Wabivuze ko ndi umunyacyangugu, ariko nkaba n'umunyarwanda. Nkunda gukurikirana rero imibanire hagati y'u Rwanda n'ibindi bihugu, ariko n'imibanire hagati y'ibihugu muri rusange, kubera ko Celestine warabizi twarakoranye. Niwo mwuga wacu kureba ibigenda ku isi, ibihugu bihanganye, impamvu zabyo, ababanye neza, impamvu zabyo, abarwana, impamvu zabyo. Ariko cyane cyane tukagaruka ku Rwanda twibaza tutese ububanyi n'amahanga mu gihugu cyacu bwifashe bute. Nibyo nkunze kuvugaho, ariko n'ibya politiki isanzwe y'u Rwanda nabyo iyo mbonye igihe ndasoma nkabyiga nkamenya uko mbisobanura. Numva nabaze kandi rero ahubwo nari mfite ubwoba ko uza kubabwira ngo nimwibwirane, naho burya muraziranye ku buryo
ntabwo kahuye n'umunyusi ahubwo noneho ibintu byose byatunganye barakoranye kandi twakoranye neza buriya Celestine Ngenda ambasaderi muri Ethiopia yari umujyanama wanjye wa mbere kandi twari duturanye iyo yashakaga kunywa akabyeri gakonje wenda iwe zashize yarazaga n'amaguru akazi iwanjye tugatangira ibyo ni ibintu nkubwira twabayeho neza cyane muri kiriya gihugu tubana kivandimwe uretse ibyateye Imana irakoze cyane kubona twongera guhura kuri plateau gutya kandi noneho umwe atagomba kuvuga ngo reka numve ibyaza kuvuga ngo numve ngo ngende ku mabuye ubu rwose muraziranye mwabonye igihe kinini mwaraganiriye reka rero tujye ku ngingo rwose tudatinze kuko impamvu yo kubatumira kuri radiyo Urumuri ni impamvu imaze iminsi ivugwaho cyane ni impamvu abanyarwanda batangiye kuvugaho amagambo menshi bamwe basingiza abandi batabyumva noneho kuri radiyo Urumuri turatekereza tuti ibi bintu biri mu rwego rwa diplomasi biri mu rwego rwa politiki yo hejuru kuki tutareba abantu bafite inararibonye bakoze muri urwo rwego noneho bagasobanura abanyarwanda buriya ibibazo abantu tugira ni uko tutabona ibisobanuro ugasanga umuntu yifitiye inkuru ayumvanye umwana wayihimbiye i Kigali ufite YouTube akagira ngo ni inkuru officielle nawe akaba yatinyuka kuyivuga none ugasanga ya nkuru ntifite ifatizo ntabwo ifite ahantu wayihera kuko wayitanze adafite aho yayivanye ibyo bikaba byatumye tubatumira nk'abantu b'inararibonye kugira ngo dusuzume iki kibazo cyaho u Rwanda rumaze kwigira umurinzi niko navuga wajya ni umurinzi w'amahoro ya Afurika ahavuzwe intambara hose u Rwanda rurahurura rugahutera rukaba rwagiyeyo umuntu akibata ariko se ibi rubikora nk'uko Amerika ifite izo nshingano nk'igihugu gifite bavuga ko ari igihangange ibikora nk'Ubufaransa yenda muri biriya bihugu bwakoronije kuko rufitemo inshingano nk'igihugu cyabazaniye iyo politike kikaba cyarasizemo amakimbirane kigomba kujya kuyahandura ese u Rwanda rwo rubihera kuki icyo ni ikibazo cya mbere u Rwanda rubikora mu zihe nyungu ni iki gitera u Rwanda guhura rugahutera rugafata intwaro rugafata abana barwo rukabashyira ku murongo wo kuraswa ngo bagiye gutabara ibindi bihugu reka duhere kuri ambasaderi Jean Marie Vianney imyaka yo biraza kundushya kuyigabanya kuko nzi ko mwegeranye ariko sinzi urutundi ariko reka duhere kuri ambasaderi Jean Marie Vianney hanyuma atubwire impamvu atekereza ko u Rwanda ruba rwishyizemo ko rugomba guhura rugahutera rukajya kurwana rukajya gutabara rukajya kugarura amahoro ese ni igihugu cy'igihangange ijambo ni iryanyu ngewe nkeka ko gusobanura icyo kintu biragoye navuga ko biri muri kamere y'iriya ngoma biri muri kamere y'iriya ngoma ni ingoma yagiyeho irasana yica ndibuka bakimara gufata ubutegetsi nanjye nagiye i Kigali hashize nk'ibyumweru bitatu ariko imyitwarire yabo wabonaga nyine ari abantu bahutaza byose bashaka kubyutsa amahane n'ibindi bihugu cyane cyane icyo gihe abafaransa bari bamaze kugera muri zone turquoise iteka ubona bashaka gusa n'abashakisha impamvu bakwiyenza ariko amagambo akarishye cyane yangaragarije ko ari ingoma ishingiye ku kurwana militariste niko njya nyita ni ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 muri 1994 ku munsi bise uwibohoza cyangwa w'insinzi uwo munsi Perezida Kagame akiri visi perezida akaba na minisitiri w'ingabo yavuze ijambo hariya kuri stade Nyamirambo abwira abanyarwanda nk'aho abwira igihugu yafashe yigaruriye nk'umunyamahanga waje agafata igihugu aza kugira naho abwira
abanyarwanda bari barahungiye muri Kongo urumva mu kwezi kwa 10 iriya bavuga byabaye muri 1996 mu by'ukuri yaramaze imyaka bitegura icyo gihe yaravuze ngo bari abashenzi ngo bitaga abashenzi ni ba mama ni ba data n'abavandimwe bacu n'abanyarwanda bari barahungiye muri Kongo kuko yavuze ngo bari abashenzi ngo bari hariya hakurya Bukavu na hehe ngo tuzabasangayo tuba ibi byakurikiye simbyibuka ariko icyambabaje nuko yabise abashenzi noneho no mu buzima bwa buri munsi ukabibona ko ari abantu bashakisha intambara ndibuka ko mu kwezi kwa 8 Celestine arabyibuka nagiye Addis Abeba icyo gihe hari ikibazo cyo gucyura impunzi nabwo nagize utubazo kuko ngewe nakoze disikuru nsa n'uvuguruza porogaramu ya leta kuko naravuze nti Loni aho kugira ngo mwihutire kuvuga ngo impunzi nizitahe ahubwo nimukore ibishoboka byose muze mudufasha kugira condition zatuma impunzi ziba rassuré zigira ikizere zigataha abantu twari twajyanye babifashe nabi cyane cyane ko nabivugaga no mu gifaransa Celestine ndumva yari yicaye inyuma yanjye banambaza bati kuki bari abantu babaretse bakaza muri delegation yacu Ambassadeur Mugema nawe namubwiye nti ngwino tujyane uri muri delegation ugasanga bafite icyo kintu n'abatari Kagame bafite icyo kintu cyo gushaka kwagresa abo batari hamwe systematiquement noneho kuganira na Ministre w'ububanyi n'amahanga wa Kongo uriranya kwigendera Kamanda Gerard ambwira ibintu byinshi nanjye mubwira bimwe na bimwe nk'umuvandimwe kuko narayibonaga ko Kagame ari gutegura ikintu ndamubwira ni namwe ariko nubwo umbwira ngo bari abantu nimuzakorana ngo bazatwica yarambwiye ati bafite gahunda yo kuzabica mwebwe mutaturutse muri FPR nawe ndamubwira nti namwe bazabatera kuko hari gahunda isa n'igaragara buhoro buhoro Kamanda nyuma yaje kumbwira ati wari warambwiye sinabyumva neza impamvu rero ikomeye nkeka ko bakoresha icyo kintu cyo gushaka guhutera no gukoresha ingufu n'ubwoba kuko buriya bafashe ubutegetsi nabi babufashe mu maraso bisha abantu benshi kandi batumye hagenda impunzi nyinshi mu mahanga bazi ikibazo cy'impunzi ibibazo bishobora kuvukamo babaye impunzi imyaka 30 bajya gutera u Rwanda bari impunzi bazi rero ko impunzi bitinze hanze cyane zishobora kubahohotera ikindi rero nuko batinya n'abanyarwanda bari mu gihugu bagashaka icyo kwerekana ko leta guverinoma igisirikare cy'u Rwanda gifite ingufu ko kirusha abanyafrika bandi bose ingufu ku buryo buri munsi binekera intambara ikindi rero ubwo wenda turaza kubigarukaho nyuma nitugera ku biba muri iki gihe kugira ngo Celestine nawe agire icyo avuga wenda ku mvuze impamvu ebyiri nkeka ariko nitugera ku byerekeye ibikorwa by'u Rwanda muri iki gihe mu mahanga muri Afurika cyane cyane dushobora kuza kuvuga izindi mpamvu zizwi zigaragara cyangwa n'iz'umuntu yakeka ubwo nareka Celestine Nsengiyumva nawe akagira icyo avuga tukuzuzanya mbese mu kiganiro Koze Monsieur l'Ambassadeur Bwana Celestine Nsengiyumva ijambo ni ryawe rero murakoze cyane ibyo Ambassadeur ndagije muravuga nibyo kuva u Rwanda rwafatwa n'inkotanyi zigatsinda ingabo z'igihugu zari zimaze imyaka 30 nazo ziyobora igihugu ari ingabo z'u Rwanda yari les forces armées nationales zikarinda gutsindwa byaba bikubwira ko hari ingufu z'umurengera zashyizwe mu nkotanyi izo ngufu zashyizwemo na leta ya Uganda kuko yari ikeneye ko inkotanyi zitaha bari bateye icyugazi leta ya Museveni
abandi bashyizemo ingufu nyinshi ni abashakaga gukoresha ziriya ngabo nyuma yo gufata u Rwanda, bashaka kuzikoresha cyane cyane mu kwigarurira amabuye y'agaciro y'i Kongo. Ariya mabuye y'agaciro harimo ayo bita ngo ni strategique, ni ukuvuga ko ari amabuye ibi bihugu by'ibihangange bikenera kugira ngo bikomeze kwimakaza ubuhangange bwabyo, kubera ko aya mabuye atabonetse ubwo buhangange bwagwa hasi. Ibyo bihugu rero by'ibihangange byafashe u Rwanda kugira ingabo zimeze kuriya na Amerika n'Ubwongereza. Hariho n'abavuga na Israel, igihugu cya Israel. Ubu rero nyine muri iki gihe u Rwanda ni puissance régionale, puissance militaire régionale, ntawabihakana. Wabihakana yabaza abanyekongo, washaka kwibaza ko atari byo yabaza meme n'abagande, haribo abagande bakubwira bati ibyabaye mu Rwanda n'abandi bavuga mu Kinyarwanda ngo ni ntemabugi n'igihe kwityarisha. Biriya rero byo kujya muri Mozambique, biriya ni ibintu bikeneye ikintu twakwita coopération triangulaire, ni ukuvuga hagomba kuzamo des apports ziturutse ahantu hatatu. U Rwanda rugatanga ingabo, Mozambique igatanga théâtre, territoire, kubera ko Mozambique bakeneye. Ni ukuvuga ubwo rero hari le troisième pôle ni bande batanga la logistique yo kugira ngo ziriya ngabo zibashe gukora icyo zagiye gukora muri Mozambique. Bivuze ko ingabo z'ibihugu byose mu kwisi yose, hari Napoleon yigeze kuvuga ngo an army marches on its stomach. Ça c'est une phrase ya Napoleon. Ni ukuvuga ko bari abantu bakeneye ibiryo muri kare kazi bagiyemo, bakeneye amazi yo kunywa, bakeneye kuvurwa, bakeneye kujya babona aho baruhukira. Ibyo byose ari u Rwanda ari na Mozambique ntiyabibona. Mozambique ikibwira ko itabibona nuko deja yagiye gutabaza. U Rwanda narwo ikibwira ko rutabibona nuko u Rwanda ruri kure ya Mozambique, kugira ngo u Rwanda rugeze ayo mazi, rugeze ivyo biryo ku basirikare bari muri Cabo Delgado, nukuvuga ko bagomba kunyura hejuru ya Tanzania. Ubwo rero nukuvuga iyo apport yindi kubigaragarira amaso iraturuka muri Mayotte. Mayotte iri juste en face ya Cabo Delgado. Mayotte rero ni ikirwa cya Comore kikiri mu maboko ya France, ni territoire français. Urabyumva? Ni icyo naba nkubwiye muri uyu mwanya. Donc mais kugira ngo un petit résumé, u Rwanda rwabaye puissance régionale, rufite ingufu za gisirikare zirenze kure ibyo u Rwanda rwakenera kugira ngo rurinde amahoro yarwo. Ni ukuvuga ko ingabo z'u Rwanda ntabwo ari ukubatuka, mais ingabo z'u Rwanda ubu ngubu zirimo gukora imirimo yabo twakwita abamercenaires. Ntabwo tuzi icyabajyanye muri Cabo Delgado. Ntabwo nigeze numva hari abavuga ko hari ibiganiro byabaye muri parlement y'u Rwanda bavuga ko bagiye kubungabunga umuhoro muri Cabo Delgado yo muri Mozambique. Ikindi nakubwira nuko ibibazo biri muri Cabo Delgado ya Mozambique twabyita ko ari un conflit interne. Ubundi iyo hari ubushyamirane hagati y'abantu bagize igihugu, ikintu cya mbere ibihugu by'inshuti bigomba gukora ni ugushaka kubunga, ntabwo ari ugushaka kujya gushaka ko umwe yatsinda undi. Icya mbere cyiza no gushaka kubunga. Noneho no kuvuga ko igihugu nka Mozambique cyari gikwiye gusaba nka l'intervention de l'ONU cyangwa l'intervention de l'Union africaine cyangwa se ya communauté yabo yitwa SADC. Muri SADC hari ibibazo kuko SADC c'est une communauté forte, mais la force motrice yabo ni Afrique du Sud ifite des problèmes internes, ifite ibibazo ndani, ibibazo hagati y'abasud africains. Wumvise hambere ahangaha haherutse kuba ibintu byo gupiya, byo gusenyagura ibintu cyane cyane hariya muri KwaZulu Natal ndetse no muri ya ntara yitwa Gauteng irimo Johannesburg na Pretoria. Afrique du Sud ifite ibibazo.
abandi bashobora kwintervena ni Tanzania nayo ifite igihugu gifite imbaraga ariko uzi ko mu minsi ishize haherutse kuba ibibazo bikomeye muri Tanzania perezida wari mu gihugu cya Tanzania yitabye Imana yari umuntu ukunzwe cyane bari muri Tanzania bari muri periode ya succession uriya mu perezida wamusimbuye wenda ntarafata neza intebe y'ubutegetsi abandi ni Zimbabwe nayo ukuntu byayigendekeye nibyo bihugu bifite imbaraga zashobora kwintervena hariya muri kariya karere cyo kuri kintu nakongereraho nuko hariya muri Cabo Delgado hari abaturage bitwa abamakonde abaturage bahatuye ni abamakonde uziko muri la plupart des régions zo muri Afrika les tribus zigenda zigira territoire yazo abamakonde rero batuye mu majyaruguru no mu majyepfo y'uruzi rwitwa Ruvuma arirwo rugabanya Mozambique na Tanzania no kuvuga ko kohereza ingabo z'u Rwanda kujya guhosha amahana ari mu makonde bishobora kuzagira aho bikora Tanzania kubera ko nyine abamakonde nakubwiye ko bari igice cyabo kimwe kiri muri Tanzania ikindi kikaba muri Cabo Delgado bakaba bagabanywa n'uruzi rwitwa Ruvuma n'uruzi gusa c'est un fleuve n'uruzi Tanzania n'aba Mozambique babuka buri munsi bajya kureba bene wabo cyangwa bajya gukora ibindi bashaka gukora no kuvuga rero ko umunsi abanyarwanda batangiye kurasa abaturage b'abamakonde sinzi yaba Tanzania izabirebera nicyo naba mvuze muri iki gihe sinzi yaba wenda ambasaderi Jimana afite iyindi yifuza kongera. Thank you. Urakoze Nsengiyumva mbere yuko tugaruka kuri ambasaderi Jean Marie Vianney nagira ngo hari ikintu wari uvuze uti u Rwanda rufite igisirikare kimaze cy'umurengera ibyo guhosha imvururu mu gihugu bisa nkaho yenda niyo barabirangije cyangwa sinzi uko umuntu yabivuga ariko noneho kikaba gisagukira hanze uko gusagukira hanze ko kujya mu bindi bihugu ese nk'uko wari umaze kwerekana ko batakwifasha nka logistique ibihugu bibafasha mwavuga gukurikirana inyungu z'amabuye y'agaciro n'ibiki byose ese biteganya kuzabikora ahantu hangana hate kuko turabona ibintu bigenda byimuka iyo turebye aho u Rwanda rwagiye rushyira ingabo duhere inkotanyi zifata u Rwanda zagiye muri Kongo birumvikana muhera muri 1996 zitwaje ko zigiye kugusha mu butu zitwaje ko zigiye no gucyura impunzi zongeye kugaruka zitera kaduruvayo mu Burundi zishaka kugusha ubutegetsi bwa Nkurunziza zarongeye ziragaruka zikozanyaho na bene wabo bazikoze ba Uganda muri biya bice barwana muri za Kongo ariko batereka no guterana amagambo ariko no ku buryo bweruye zagiye muri Sudani zagiye kugarura amahoro muri Sudani abapolisi b'u Rwanda bagiye kugarura amahoro muri kiriya kirwa muri Haiti noneho ubu ngubu ziri muri Centrafrique ntabwo ari aho gusa ziramanutse zigiye muri Mozambique wareba ugasanga hari akantu nasomye mu bintu Mushayidi yanditse yenda turaza kubigeraho ndaza kukabasomera avuga ijambo Museveni yavugiye imbere y'abantu ba société of law ya East Africa yerekana ko hari ibihugu bigomba gukora region imwe bigahinduka une nation yenda simbizi niba nabambatindi ariko nabibabwira mu magambo make uko yabigize nabise ku ruhande kugira ngo turebe niba ibyo bintu bidafite inshingano yenda barimo guha u Rwanda reka ndebe mu kanya niba mbibona ndabibonye Yoweri Museveni mu ijambo rye imbere y'inteko rusange y'umuryango w'amategeko Afurika y'Iburasirazuba East Africa Law Society General Assembly yabaye kuwa 4 Mata
mu 1997 Perezida Museveni wa Uganda yagize ati ubutumwa bwanjye ni ugukora ku buryo Eritrea, Ethiopia, Somalia, Rwanda, Sudani, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi na Zaire biba igihugu kimwe cyiyunze, État fédéré sous une même nation. Ati ubu magingo aya ntabwo ari amahitamo, ahubwo ni itegeko ko Afurika y'Iburasirazuba ihinduka igihugu kimwe. Ati turahitamo kuba igihugu kimwe cyangwa dushire. Ati nk'uko Hitler yabikoze yunga Ubudage, ati natwe tugomba kubikora hano. Hitler yari umugabo w'ukuri, ariko ndatekereza ko yarenze imbago ubwo yashaka gutegeka isi yose. Aya ni amagambo ya Museveni muri iyi nama yabaye ku itariki ya 4 Mata 1997. Iyo ureba rero ibihugu avugamo nibyo koko birimo kugenda bibamo intambara, ariko turibatese ibi bintu, icyo gitekerezo cya Museveni ni igitekerezo kuko aravuga ngo ubutumwa bwanjye ni wabwihaye cyangwa yarabuhawe. Aha niho ngira ngo dusesengura abatwumva, ubutumwa bwanjye ni ugukora ku buryo ibiriya bihugu navuze bihinduka igihugu kimwe cyiyunze. Ubutumwa bwanjye ni ubwiha cyangwa afite ababamo. Ndagira ngo wenda tutari utari ware kuri ijambo ubanze utubwire icyo bitekerezaho, tugaruka kuri ambasaderi. Emmanuel, icyo nakubwira nuko biriya Museveni yavuze nibyo yifuza. Museveni yari akiri idealiste, ubu yaranashaje, wabonye ko ubu ni umusaza. Icyo nakongereraho kuri icyo kibazo nuko ibihugu byose bya Afurika biri munsi y'ubutayu bwa Sahara mu myaka ya za 60 byari mu myaka ya fin des années 50 byari des territoires coloniaux, ntabwo byigeze biba des états nations. Nibyo muri bihugu bya Afurika byose uko ari 54, u Rwanda n'u Burundi peut-être n'ibihugu nka Swaziland cyangwa Lesotho nibyo byonyine bishobora kuba ko ari des états nations. Donc aho nganisha ndagira ngo twumve ko hari itandukanirizo hagati y'ikintu ya concept twita état na concept twita nation. Urugero nuko burya nk'abafumbira bo bumvaga ari abanyarwanda n'ubu ngubu kuko ils sont de culture de langue y'ikinyarwanda, mais ubu bari muri état de Uganda. Urundi rugero naguha ni nk'abanyamasi, abanyejomba bariya nabo cyangwa abantu bo mu misozi ya Minembwe, bariya nabo bumva ko ari abanyarwanda, ariko ubu bari muri état ya Congo. Urabyumva? Rero Museveni yavuga ko ngo bashobora guhinduka même état, no kuvuga ko agomba kuba yarateganyaga ko yabashyira hamwe ku ngufu. Izo ngufu rero ntaza afite, ntabwo bishoboka kubera ko nta ngufu afite zo kubashyira hamwe ku murongo ngo bababwira ati 1 2 marche anava. Ntabwo bishoboka. Ikindi nuko ibyo bashaka gukora muri Congo byapfukiye, byaranze. Wabonye ko igihe bateraga Congo ari u Rwanda n'u Burundi na Uganda, ibihugu byinshi bya Afurika byarahagurutse pour leur barrer la route. Barabangiye, mais ntabwo umugambi bawuretse. Umugambi en fait mu by'ukuri barashaka gukomeza uwo mugambi bakoresheje ayandi mayeri. Ibyo gukoresha ingufu byaranze, sibyo? Bon, biriya rero za intervention bavugaga z'ingabo z'u Rwanda muri hirya no hino hari ibikorwa byo kubungabunga amahoro. Hariho ibikorwa byo kubungabunga amahoro biri mu maboko ya Loni, nko muri Central Africa, muri South Sudan. Izo ni za operation ziri mu maboko ya Loni, ku buryo muri Central Africa hari ingabo z'u Rwanda ziri mu ngabo za Loni zo kubungabunga amahoro, hakabaho n'izindi ziriyo mu buryo bwo kuba ba mercenaires nk'Abarusiya, nk'uko Abarusiya bari.
biriya bagiyemo muri Mozambique nabyo ni muri urwo rwego kuko operasiyo yo kubungabunga amahoro muri Cabo Delgado ntabwo ari operasiyo ya Loni, nta nubwo ari operasiyo ya SADC ntiratangira. Bariya basirikare rero nta kundi twabyita, bagiyeyo en qualité de mercenaire kandi ntabwo bagiye kubungabunga amahoro, ahubwo bagiye kurwana. Ubundi ingabo za Nations Unies ziba zigiye guhagarara hagati y'abarwana, nibyo bita kubungabunga amahoro. Naho kugenda ugiye kurwana, ingabo z'u Rwanda zagiye zigiye kurwana, ivyo ntabwo twabyita kubungabunga amahoro, ahubwo bari abantu nibagashoza nkanga. Mais icyo nagira ngo shirahagaragara neza kugira ngo abantu bose babibone, nuko ingabo z'u Rwanda zisigaye zijya gukora imirimo hanze y'u Rwanda zibisabwe n'ibihugu by'ibihangange, kubera ko byo bidashaka koherezayo abasirikare babo ngo bajye gupfira. Hariya muri Cabo Delgado tuzi neza ko amahana hari ashingiye kuri jizuma ya gazi naturelle ngo ihari nyinshi cyane, ikaba ifitemo des investissements z'abafaransa, investissements bafite nizo gukora gazi liquefiée kugira ngo babone uko ba exporta, babone uko investe, babone uko bakama iriya jizuma. Urumva rero ntaho bihuriye n'u Rwanda, ntabwo abanyarwanda ntaho bahuriye na Cabo Delgado, nta naho bahuriye n'iriya projet ya gas. Bagiye kurwana kugira ngo nko kurwana kuri ziriya investissement z'abafaransa. Mu yandi magambo sinzi ukundi yaba ambasaderi Ndagijimana n'abacanshuro bose natubwire yaba ari abantu atari abacanshuro bariya. Reka ahubwo tugize n'Imana ambasaderi n'umufaransa, ubwo aranabizi ko ari ukora bifiteho ubumenyi. Reka tumugarure noneho atubwire uko abyumva. Bwana ambasaderi avura parole. Urakoze cyane Celestine, arabinyorohereje cyane kuko nari kubicamwo mu magambo wenda maremare, ariko abivuze neza. Iryo jambo ry'abacanshuro mu by'ukuri bo bagenda ntabwo bagiye nk'abacanshuro, kuko babisabwe n'igihugu runaka ku kagambane k'ikindi wenda gifite ubushobozi bwo kubafasha kandi nacyo gifite inyungu. Ubwo ni ukuvuga mu by'ukuri tudaciye kure n'Ubufaransa. Ni muke ko Perezida Macron no muri bya biganiro yagiranye na Perezida Kagame yigize kuvuga ati nkwemereye ko nzagufasha kujya gufasha Mozambique. Bishaka kuvuga nyine ko uzaducuruzaho ingabo zawe zabuze icyo zikora iwawe, ntacyo zikwinjiriza, ahubwo zigutwara umutungo waretse ukazidutiza zikajya kwica abandi banyafurika, nazo zashaka zigapfa, ariko ukabona ibihembo. Nibyo nta bindi. Ubirebye neza twe twabivuze kuva mbere, kuko twakunze kujya tubona abanyafurika benshi cyane cyane abo muri Afurika y'Iburengerazuba bavuga ngo Kagame ni panafricaniste. Ni ukuvuga ko ni umuntu uharanira inyungu za Afurika, ni umuntu ukunda abanyafurika, ni umuntu wemera rwose kwitanga kugira ngo ahashye abakoloni. Kubera ya amagambo akunze kuvuga, hari ubwo avuga amagambo ashaka nyine kwimpressiona abanyafurika, yagera muri Afurika y'Iburengerazuba akavuga Ubufaransa nabi, kuko azi ko muri iki gihe hari courant y'abantu batishimiye kuba bari muri CFA, nk'abo muri Cote d'Ivoire barwaye Ubufaransa cyane cyane abo kwa Gbagbo, kubera ko Ubufaransa nibwo bwahemukiye Gbagbo na Cote d'Ivoire nyine. Kagame yavuga ati bariyo bashenzi, abanyafurika bagakoma amashyi. Ariko hari ikintu gikomeye bagomba kumenya, natwe tugomba kumenya, nuko Kagame n'ingoma ye ntabwo ari ba panafricaniste habe na busa.
murebe iteka yo Afurika igize ibibazo nibo baca inyuma bakajya kugambanira ibindi bihugu bya Afurika mu mahanga rwose byabonetse kenshi. Ikintu cya mbere ngewe iki gihe cyanambabaje atari ukuvuga ko nari nkunze ubutegetsi bwa Perezida Gaddafi by'umwihariko, ariko umuntu wasinye amasezerano akayasinyana n'ibindi bihugu bya Afurika bagakora inama bakavuga bati tugiye gushyigikira Gaddafi muri iriya ntambara biriya bihugu bishaka kumutera. Kagame nawe n'u Rwanda basinya, ariko hashira iminsi ngaho akavuga ati njyewe nshyigikiye ko Gaddafi araswa. Nicyo gihugu cya Afurika cyonyine ndakeka cyagambaniye Union Africaine, umuryango w'ubumwe bwa Afurika, bashyigikira ko Libya iterwa, ko bayibombarda, ko Gaddafi bamwica, kandi nyamara yafashije inkotanyi cyane buriya mu gihe cy'intambara. Urumva icyo ako ni akagambane gakomeye, kandi ntabwo byavuyemo ubusa kuko yarabihembewe. Mwibuke ko nyuma bamuhembye ikintu gikomeye, baramubwiye bati ubwo Gaddafi yapfuye none tukabona impunzi z'abanyafurika ziyongera zishaka kuza i Burayi, dutabare nawe giramo uruhare. Ati hariya hari abanyafurika ibihumbi bingahe, wemeye kubafata mu Rwanda tukaguhemba, tukaba tuguha amadolari ibihumbi 5 kuri buri muntu, kuri buri muntu. Kagame ati murumva ibyo nabyitesha. Barahambira abanyafurika, ntabwo bigeze bababaza. Bamwe bari abakamerune, abandi ari abaki bari hafi y'iwabo, aho bavuze bati reka tuvugane na buri leta ya Afurika isubirana bayo, bajya kureba umucanshuro witwa Paul Kagame, bati bifatire tuguha amafaranga. Arabafata, arabihemberwa. Kandi rero erega ubwe yarabyivugiye, yigeze kuvuga ati abantu bazatanga amafaranga menshi bashaka guhagarika intambara cyangwa kuzana amahoro mu karere kanaka, nibimara kubananira ngo ninjye kubafasha. Ati nimuzane amafaranga, yavuze muri disikuru murabyibuka. Ati nimumpa amafaranga mbibakorere, nimutabikora ntacyo nzabakorera. Vuba aha ngaha nabwo muribuka ibyabaye hagati y'u Rwanda na Israeli. Kagame nanone yaragiye asinya amasezerano na Israeli. Israeli ifata impunzi z'abanyafurika zari zaragiye muri Israeli nyine, bamwe bagisaba ibyangombwa, abandi bayabaye mu mihanda, barayora babohereza mu Rwanda. Buri munyafurika boherezaga bahaga u Rwanda agapfunyika k'amafaranga. Byo nta nubwo byihishiriwe kuko byanditswe n'ikinyamakuru gikomeye cyinshi cyo muri Israeli. Hari umudamu wagiye mu Rwanda akora enquête, akurikirana no muri Uganda, akurikirana byose, ukuntu bazaga bakagera i Kigali bakacumbikira mu mazu yabo ahantu babeshya ngo ni ibigo bya leta kandi aribo babonamo za ruhaye. Ariko hashira igihe bakababwira batari ko ahangaha ntabwo muzahashobora, reka tubohereze mu kindi gihugu. Ariko amafaranga mwahawe muraduhaho. Urumva bahawe amafaranga na Israeli, kandi na za mpunzi zije zikabaha amafaranga. Noneho bakagenda bakabinjiza bakabacisha Panyarode bakabohereza muri Uganda. Urumva ko ibyo bintu byose icyo bikurikiranye ni ugucuruza diplomasi y'u Rwanda, kuyivanamwo inyungu z'abantu ku giti cyabo. Ikindi gikomeye giherutse kuba, baragiye bumvikana na Norvège. Nanone nakagambane bagambanira ibihugu by'amahanga cyane cyane by'ibinyafurika byohereza, kuko abanyafurika nibo bajya ku bwinshi muri Norvège nk'impunzi. Baravuga bati impunzi zanyu ziri gusaba kuba mu gihugu cyanyu muri Norvège, nimubaduhe
mupfa kuduha amafaranga. Norvège itabo, Denmark iti nayo irasinya. Urumva ubwo se umumerceneri urutuwo, umucanshuro urutuwo ni uwuhe? Impamvu nkeka ko bajya kure nanone mwibuke, tujye twibuka amagambo bavuga, burya hari ubwo bavuga ibintu tukabicaho tukihuta tugatoroma tukajya mu bindi kandi batubwiye byose. Umugabo w'umujenerali witwa Mubarak, muganga, yaravuze ati ubu ngubu ntabwo tugita igihe ngo tugiye kujya kurwana hanze, dufata Rwanda tukagenda, ibyo dufata tukabifata tukazana mu gihugu cyacu. Ni ukuvuga ibyo bajya gusahura ntabwo bica. Burya ni yaravuze ati ntabwo dushaka ko intambara ihagarara. yarabivuze Dukeneye ibiraka. Abwira nk'aho yavuze ati perezida abamotari nta mahoro dukeneye, turashaka ibiraka. Ati kuko ntabwo twarwanira hano mu Rwanda ni hato. Ati nicyo gituma tujya hirya tukajya kurwanirayo. Gucuruza abanyarwanda nicyo gituma ari Twitter nigeze gukora mu minsi ishize mvuga nti Kagame ntawe ataniye na tipo wenda ntibamuzi. Tipo mwirabura wakomokaga muri Zanzibar, wacuruzaga les esclaves, agafata aba esclaves muri Tanzania, ageze aho abazungu baza kumuha, abazungu n'abarabu noneho bamugirira confiance cyane, bamuha ubushobozi, baragenda bamwinstara muri Congo iriya nyine Zaire. Ibyo mvuga nibyo mu kinyejana cya 19 ntabwo ari iby'ubu, kuko yapfuye muri 1905 cyangwa 15 sinibuka neza. Baragenda bamushakira plantation zikawa muri Congo n'ibindi byinshi, aba umuturage waho ngaho. Noneho aratangira akajya yirirwa ashimuta abanyekongo, ajya kubacuruza ku bazungu. Maze kureba fenomene ya tipo ibintu yakoze, n'ukuntu abazungu bamwimakaje bakamugira inshuti cyane, nsanga ntaho bitaniye n'aba tipo bo muri iki gihe. Ntaho bitaniye. Perezida wacu yifata nka tipo arimo aracuruza abanyafurika, arabagurisha, arabagambanira. Irabya muri Mozambique nk'uko muvandimwe Nsengiyumva yabivuze, ntabwo ari dosiye y'u Rwanda na busa. Icyo bashakaga nuko biriya bihugu bikomeye byo muri Afurika yo mu majyepfo bitivanga muri iriya dosiye cyane, kuko byari gutuma wenda abafaransa bitonda, bakavuga bati reka twohereze agahugu dushobora guha ruswa kakadukorera byose. Kandi rero u Rwanda rufite abasirikari benshi, niyo bagenda bagapfa bagashira aracyari abandi inyuma. Kagame nta kintu mubwiye, apfa kubonayo amadolari yinjiza mu gihugu. Abo basirikari nabo barishima kuko hari utwo babaha duke, nk'abariya bose bagiye bajya muri mission. Abo basirikari bonyeka ko mu by'ukuri ntabwo ari abacanshuro, bo n'abasirikari b'u Rwanda bacuruzwa. Umucanshuro ni leta y'u Rwanda. Leta y'u Rwanda niyo yifata nk'umucanshuro. N'abasirikare babwira bati Mozambique yatwemereye ko mujyayo mugiye gufasha abaturage baho kugarura umutekano, bakagenda bavuga bati ni ugupfa no gukira, twebwe twaremewe kurasana, nta kundi twabigenza. Kuko nta mu mercenaire ni umuntu ufite mu nyungu personnel, ko nta nyungu personnel bafite. Ikindi rero kuko birajyana kujya gusahura, kujya guhambanira abanyafurika, kandi witwaza ngo uri panafricaniste. Iyo Nsengiyumva yavuze nibyo, kuko yavuze ati mu karere haramunaniye. Yagerageje gukora ibintu byinshi cyane mu karere. Buriya na Congo Zaire nayo ntabwo yashoboye gukora ibyo yashaka gukora byose, kuko Kabila hari aho yamuvumbuye, ahamagaza abandi banyafurika nabo bari batangiye kubibona, baramwirukana. N'ubu ngubu arabibona ko adashobora kongera
gukora icyo ashatse. Ba Museveni barabimenye, abarundi baramutegereje, Tanzania yaramumenye kuva yavuga ngo azica Kikwete, akavuga ati nta makiriro nzabona ahangaha, reka njye gucuruza abanyafurika bahandi tipo akabaza akajya muri Kongo. Ni ukuri ni ikintu gikomeye cyane. Abanyarwanda bagomba kumenya ko u Rwanda rwahindutse igihugu cy'abacanshuro cyo gucuruza abana b'u Rwanda b'abasirikari no gucuruza abanyafurika ku banyaburayi. Ntaho bitari. Ambasaderi mbabarire, aha niho nshaka kugira ngo nyine tuhatsindagire, kuko abanyarwanda ntabwo iyo trick bayibona. Ibintu turimo gusesengura twe tuvuga nk'abantu bafite aho bayivana, ntabwo abanyarwanda imbere nk'abaturage babibona. Bazi ko ari abasirikari, bazi ko igihugu cyabo ari igihangange. Mfite umuprofeseri witwa Aime Muyombano, yabazwaga na TV yaho yitwa ngo Ibiriho TV, n'umunyamakuru witwa Zigama. None uyu Muyombano arimo kwerekana ko ibikorwa rwose n'ingabo z'u Rwanda muri Mozambique ari ibintu by'agatangaza by'akataboneka, ko ari ibintu ndetse ngo n'abariya bo muri SADC barabibonye, ahubwo bicwa n'isoni, kuko ngo kubona ngo igihugu rwose duturanye aricyo kiza kudutabara kigafata iya mbere. Dukumva yerekana ko ingabo za Kagame ziri hariya zakoze ibyo abandi bananiwe, ko ahubwo zikwiye no gushimirwa cyane. Urumva nk'umuntu nk'uwo bivuga kuri YouTube, ab'imbere ababibiririmba bwo ntiwabara, tukibaza terese twebwe tuzahumura abaturage gute, dukore tubyifata gute, kuko kiriya ni ikibazo gikomeye. Abana b'abanyarwanda barahashirira. Umenye ko mbere FPR yari mono ethnique ikirwana yinjira mu gihugu. Ubu yabaye noneho yakushanye n'abagiye baba muri FDLR n'abaki bose, kuko ifite ibyo biraka byo kubica nyine byo kuzana ayo mafaranga. Bo ntabwo bakireba amoko abo hasi, ntabwo bakireba amoko. Urumva ko hari ababyeyi barimo gutakaza abana ku buryo butazwi, bamwe ntibamenye ko banapfuye, kundi bababwira ko abana bagiye mu ntambara. Uruhare rwacu rero rugiye kuba urushyi. Twebwe nk'abarebera abanyarwanda twagombye kuvuza induru hakiri kare. Tuzabitangira tuzabikora gute? Ambasaderi gifite ijambo rwose. Ni ibi nyine turimo tugerageza gusobanura, kuko hari amakuru tuba dufite bagenzi bacu bamwe baba batarayabona, batarayamenya, batarayasobanukirwa. Nicyo gituma dutanga ingero nyinshi. Hari n'ibyo nibagiwe, ndakeka hari icyo nibagiwe, kuko vuba aha ngaha ntabwo navuze Central Africa. Aho naho tuhagaruka, kuko buriya reka nkubwire ikintu gikomeye. Wajya muri budget y'u Rwanda yasangamo ahantu handitse amafaranga u Rwanda rutanga kuri bariya basirikari cyangwa ayo rwinjiza kubera kohereza abasirikari barwo muri Central Africa, muri Mozambique n'ahandi. Ntaho wabona, nta trace ushobora kubona, nta nimwe. Aho rero niho hari ibibazo bibiri. Ninde wishyura? Nsengiyumva Celestin yabivuze. Ninde wishyura iyo logistique? Ninde wishyura imishahara y'abo basirikari baba bari mu mahanga? Ninde wishyura? Banyumva? Ni ikintu abanyarwanda bakwiye kwibaza. None bakavuga bati ese burya bwose dukorera bampatse ibihugu, kandi natwe twibwira ko turi bampatse ibihugu. Tipo yari umwirabura, yari umusaza w'umuyisilamu ufite icyanwa, yabayeho rwose. Twarazize muri sogonderi rwose, barazitweretse. Exactly. Tipo rero niwe wazanye iyo fenomene, n'ahandi barahabaga, ariko ntawigeze acuruza abanyafurika direct ku bazungu nka tipo. Ahandi muri Afurika y'Uburengerazuba abashefu coutumier
baragendaga bagashimuta abaturage ubwabo. Tipo we rero yarashyizeho isoko, abazungu babizi bavuga bati tuzajya ku isoko rya tipo aha naha. Iwacu natwe twahindutse ba tipo tujya tubibwira abanyarwanda babimenye. U Rwanda rwabaye tipo mu karere no muri Afurika muri rusange, Centre Africa. Kandi koko umucancuro burya yumwohereje ahantu aragenda akarwana pe. Icyo gituma mu butu kera yo yabonaga mu gihugu cye muri Kongo Zaire hatameze neza, yahamazaga abacancuro b'i Burayi. Ariko bageze aho abacancuro bashaka kwigarurira Kongo. Twarabibonye muri 1967 hakurya y'iwacu abaturage bo muri Kongo bari barahungiye iwacu. Twari dufite abanyekongo 52 mu rugo wacu barahunze. Shikaramu na Bob Donari waza agaturuka za Lubumbashi. Buriya rero niyo risque d'ailleurs Kagame ashobora kugira, kuko azageraho akoresha bari abasirikari bacu abacuruza abungukamo, ariko akazageraho abandi bamenya ko ari tipo. Icyo gihe rero ashobora kugira reaction ebyiri, nk'abariya bagiye muri Mozambique mu gace katarimo ingufu za leta zo mu gihugu bwazo, akavuga ati sinkihavuye, ati cyese ni munyishyura. Niko bashikara mu babigenje na Bob Dena baravuze bati mu butu ntabwo waduhembye bihagije, duhembe. Bamuha facture mu butati ntibishoboka. Nabona ati nabahaye province zikize mwarasahuye mwagize mute, ati ntabwo nshobora kwemera kubaha andi mafaranga. Intambara iravuka muri Centre Africa. Ngiye mfite abantu bahari kandi bari hafi y'ubutegetsi batangiye kubibona. Muri iki gihe urabona bakunze gukritika abarusi, byaratangiye. Na Loni yatangiye kuvuga abacancuro b'abarusi kubera ko ari abarusi, ariko abarusi bakorana n'abanyarwanda buri munsi. Hari abavuga ngo bisha abaturage, nta nubwo ari abarusi baba barashe, ni abanyarwanda. Ariko abanyarwanda bakaba bafite ukuntu, kubera ko bafite n'igice kimwe gikorera Loni, babyikuramo neza ati n'abanyafurika ni bene wacu. Ubwo rero nkeka ko ntacyo twamarira abanyarwanda kindi, kuko ntabwo dufite uburyo bwo kujya kurwanya ziriya ngabo, kandi nabo ari abanyarwanda nkatwe. Ariko tugomba kubasobanurira bakamenya ko uyu munsi nahoze mbona abanyarwanda bishima ngo RDF yishe abayislamiste niba ari 20 na bangahe, ngo ni 30 cyangwa 30. Urumva ko batangiye kwiyongera. Ibyo rero ntacyo bitumariye, kuko nabo n'abana b'igihugu n'aba Mozambique. Kugeza igihe bazatubwira ko atari abanyamozambique. Ikindi rero Kagame akurikiye muri kariya karere ka Afurika y'Amajyepfo, nuko ashaka guhindura Mozambique ikintu kimeze nka platform cyangwa se tête de pont. Kuko azi ko hari yepfo afite ibihugu bitamumeka rwose, bitamufitiye confiance. Akavuga ati reka noherezeyo abasirikare. Muri abo basirikare hazaba harimo ababicanyi banjye basanzwe bakora ku kazi bajya guhungeta abanyarwanda. Byaratangiye Kasiyani nta muhanga baramufashe. Mozambique rero buriya bashobora kwiteza ibibazo bikomeye cyane n'ibindi bihugu byo mu karere, kuko byaranatangiye. Kuko kwihuta bakohereza abasirikare 1000 SADC itabizi, kandi nayo yari gutegura kohereza abandi basirikare, byatumye SADC iba yifashe bugiti. Mozambique niba yavuze ko ikeneye abanyarwanda, twebwe turaje gukora iki? Havugwa amagambo menshi mabi. Ubu rero noneho mu minsi itaha ba Mubaraka n'abandi bashobora gutangira kujya guhungeta, ushimuta, kwica impunzi z'abanyarwanda ziri muri Afurika y'Epfo, ziri muri Mozambique, ziri muri Malawi n'ahandi, muri Tanzania. Ahubwo ndumva Nsengiyumva yasobanuye ko atari kure, ni ku mupaka, ni hakurya. Tanzania ni hakurya.
ubwo rero murumva ko haje ikindi kibazo cya diplomasi gikomeye cyane turagenda tukajya gucuruza abanyarwanda kandi tukazana akaduruvayo hagati y'ibihugu byo muri ako karere urumva ko nabyo bihuje n'inshingano z'abampatsi ibihugu b'abanyaburaya n'abanyamerika buryo iyo babonye habaye intambara muri Afurika hagati y'ibihugu barishima iyo babonye rero tipo ubibafashamo barushaho kwishima niyo analize naba nkoze dukomeze na mugenzi wanjye dukomeze twuzuzanye dusesengure ibyo dushoboye ariko ngiye nuko mbibona kandi hari n'ibindi wenda tutaravuga bishobora kuza buhoro buhoro urakoze cyane monsieur l'ambassadeur reka Nsengiyumva twavuga tuti ese dukora iki ambasaderi avuga ati n'ubu turimo kubikora turimo kubimenyesha abanyarwanda badafite ububasha bwo gukorera iyi analize kubera ko babikingwa cyangwa se badafite n'umwanya wo kwisesengura kubera uko bararindagizwa abanyarwanda mu by'ukuri hariya muri kiriya gihugu bafite ubushobozi bwinshi bwo gutuma abanyarwanda batikonsantara kugira ngo batamenye ibyo bakorerwa hejuru nicyo kintu bakora bahozamo ibyo byo bya Miss Rwanda bahozamo ibintu byose kugira ngo batagira igihe cyo gusesengura nk'ibi bintu bagiye gukora bwana Nsengiyumva urabyongera ibindi bisobanuro biyi icyo nifuza kongeraho ni uko Mozambique ari igihugu kinini gifite abaturage miliyoni 30 u Rwanda rukaba rufite wenda hagati ya miliyoni 10 na miliyoni 12 Mozambique harimo abasirikare bakomoka kuri organisation yitwa Frelimo yarwanyije abakoloni ba Portugal bifashijwemo n'ibihugu bituranye nka Tanzania cyane cyane kubera ko ariho abarwanyaga ubukoloni bwa Portugal ariho bari Frelimo yarwanyije abakoloni ba Portugal irabatsinda ku buryo Mozambique yabonye ubwigenge muri 1975 ni ukuvuga ko Frelimo ifite nayo abasirikare d'abord ifite une base de recrutement ya 30 millions d'habitants ifitemo n'abasirikare bafite ubunararibonye ntabwo byumvikana ukuntu Mozambique yajya gutabaza u Rwanda iswe yarushijwe amaboko na ibyo bita ngo ni insurgency ni ukuvuga ko c'est une révolte y'abantu bavuga bati ntitubishaka nicyo bita insurgency ni ukuvuga bari abamakonde bo muri Cabo Delgado hari ikintu batishimiye wenda ntibishimiye exploitation ya gaz bakayijyana nta kintu babahaye kandi ni iwabo urabyumva ni ukuvuga rero ko byashoboka ko abasirikare ba Frelimo banze kujya kurasa bene wabo kuko Mozambique ntabwo ibuza abasirikare ndakubwira ko bafite abaturage miliyoni 30 zirenga kandi kariya karere niho habaye isibaniro y'indwano hagati ya Frelimo n'abaportugais kubera ko baturukaga muri Tanzania bambutse ruriya ruzi rwitwa Ruvuma River ibyo ni ukuvuga ko ahangaha icyo ngira ngo surinye ni uko byashoboka ko abasirikare ba Frelimo bashobora kuba baranze bakavuga bati no ntabwo tujye kurasa bariya abantu ahubwo mwebwe government iri mu batega amatwi mubazi igituma bari muri insurgency aho ngaho rero kubona u Rwanda rwo rwaremeye guhita ruzamo muri ya bintu aho kugira ngo rushake ini solution dukunda kubyita solution négociée donc abantu iyo bafite hari amakimbirane avutse hagati yabo kubakiza ibyiza no kubumvikanisha ntabwo ari ukujya gufata umwe mu ngutu umurwanire kujya kurwanira umwe ngo atsinde undi urumva rero mu by'ukuri hariya muri Cabo Delgado leta ya Maputo irashaka ko bari abaturage bari muri insurgency baba mate ntibabuza abapolisi ntibabuza abasirikare byabaye ngombwa ko bajya guhuruza abasirikare bavuye mu Rwanda icyo kintu ugenda uva kinteye impungenge kubera ko
ntabwo ari une opération yo kugarura amahoro, c'est une opération yo kwimpoza un point de vue idashyigikiwe n'abaturage ba Cabo Delgado. Icyo kintu ni ikintu kibabaje. Ibyaba byiza nuko babatega amatwi noneho bagashaka une solution pacifique, bien une solution négociée, aho kugira ngo abasirikare b'u Rwanda bajye kurwanayo. Nicyo nashaka kongeraho. Naho ubundi birazwi neza ko abasirikare bacu ni bene wacu, turabanyarwanda, n'abanyarwanda nkatwe, natwe turabanyarwanda nkabo. Ntabwo byadushimisha kumva ko bajya kugwa imahanga mu bintu by'amaherere batazi n'ibyo ari byo niyo bigana, batazi n'ibivamo, kubera ko ibivamo bishyikira mu ntoki z'umuntu witwa Paul Kagame. Bariya abantu ni abantu bagiye mu butumwa batumwe na commandant chef ariwe Paul Kagame. Mu gisirikare ntabwo ari ngombwa kubanza kubaza icyo ugiye gukora, barakubwira bati genda tuzakubwira ibyo ukora n'ugerayo. Urumva? Biriya bintu rero byo kohereza abantu bangana kuriya muri Mozambique, buriya ni nka batayo 3 cyangwa se 2. Abantu benshi, n'abasirikare benshi cyane bagiye kurwanira inyungu batazi, ariko Kagame we azi ibyo azivanamo, n'abampatsi ibihugu aba yaganiriye nabo. Ni ibintu abanyarwanda bakwiye kumenya, bakamenya ko barimo gukoresha abana b'u Rwanda mu bikorwa bigayitse, mu bikorwa biteye u Rwanda isoni, ariko batanabwirwa, kubera ko nk'uko nabivuze tugitangira iki kiganiro, ntabwo nigeze numva haba deba ngo abadepite banyakubahwa, sinzi umuntu wajyaga bita ko ari ba parlementaire, kugira ngo twumve ngo bagire icyo babivugaho. Nta kintu babivugaho. Kandi si ubwa mbere Kagame akoresha abasirikare atanabwiye inzego zindi za leta zagombye kugira icyo zibivugaho. Wibuke ko atera Congo, même le président de Pasteur Bizimungu ntabwo yabimenye nyuma, yazarabwiwe n'abanyamakuru. Na ministre des affaires étrangères Gasana yavuze ko nta ngabo ziri muri Congo. Gasana we yahamije ko ati ndabizi neza ntazi, kandi n'izindi abantu bose bazibona. Donc biriya bintu ni ibintu rwose bibabaje. Ni byiza ko abanyarwanda yaba batwumva bumva ibi biganiro bamenye ko igihugu cyacu kirimo gushorwa mu bintu by'amaherere bitagira aho bihuriye n'inyungu zabo. Alors ko mu by'ukuri abaturage ba Mozambique n'abaturage b'u Rwanda n'abaturage b'abavandimwe n'abanyafrika ntabwo bakwiye gukoreshwa na mpatsi ibihugu ku nyungu ze zibangamiye inyungu z'abaturage ba Afurika, abari bose, baba muri Mozambique cyangwa n'abo muri Centrafrique. Nicyo nakongera. Urakoze. Tukiri aha ngaha nagira ngo numve icyo mutekereza, kuko hari abantu bavugaga ko iyo urebye Perezida Nyusi aza kwa Kagame, aza guseterema kumusaba uriya musaza no gusigira amasezerano basinye, bavuga ko ataba yarumvikanye n'abaperezida bari muri iyo organisation ya SADC, ndetse we bamaze kumubwira bati twebwe twiyemeje kugufasha, babumvisha ko yahamagaye u Rwanda nko muri za koro bilatero, ni ukuvuga mu perezida wumvikanye n'undi, ati ibyo ntabwo mwabimbuza, ni igihugu souverain, donc mwebwe niyo muri organisation ya SADC mwateganya kwintervena, ntibuza ko jyewe nka perezida nashaka n'undi muntu wamfasha. Abantu bakaba bavuga ati ashigaje imyaka 2 ku butegetsi, manda ye ngo irangire, bakavuga ko baravuga, ni ukuvuga ni muri hypothèse cyangwa se muri conditionnel, bavuga ko nawe ari umuntu ukunda amafaranga, ukunda za ruswa, ku buryo nawe yaba ari amafaranga akagira ngo ashikuze maye, ariko bamasibugo ntamugendane, peu importe icyasha bizazana ku mibanire ye n'abandi baperezida b'ibihugu bya SADC, we akumva ngo ntacyo bimubwiye. Sinzi niba yenda ibyo bintu ari plausible, mutekereza ko ari ibintu byumvikana cyangwa se ari ibintu échafaudé de toute pièce n'abantu babitekereza. Sinzi icyo mwebwe mwabivugaho, kuko byaranduhije kubyumva, kubera ko ntabwo umuperezida simuzi, ntabwo nta makuru ye mfite,
ariko rero mwebwe wenda muba muri za diplomasi no mu butwererane hari igihe muba muzi mufite za information kuri aba perezida giye franchement ntabwo muzi sinzi niba hari ikintu mwaba mutekereza ko byaba ari fonde cyangwa atari fonde ko yaba bikora nawe agira ngo ashikuzemo. Emmanuel, hari muri za region za Afrika uko ari 5 buri region igiye ifite icyo bita ngo ni standby force. Mu gifaransa babyita ngo ni c'est une force prépositionnée. Ni ukuvuga ni abasirikare baba bari chez eux mu bihugu byabo larumopi bashobora kwintervena habaye une crise quelque part mu gihe gito. Nicyo gituma bayita ko ari standby. Baba bari muri standby. Urumva? Iyo force rero ni c'est une force de la taille d'une brigade. Une brigade y'abantu abasirikare nk'ibihumbi hagati y'ibihumbi 2 n'ibihumbi 3. Iyo standby force standby brigade no muri Afrique Australia irahari. Ifite za unité zo muri Afrique du Sud, zo muri Zimbabwe, zo muri Mozambique, zo muri Zambie, zo muri Namibie, zo muri Madagascar ziri muri standby zigomba kwintervena iyo habaye une crise quelque part aho ngaho nyine muri ako karere. Iyo standby brigade no muri region ya IGAD irahari, muri region de l'Afrique de l'Ouest naho irahari, muri region de l'Afrique centrale naho irahari, sinzi yaba no muri region de l'Afrique du Nord ihari, ariko ibyo nabikubwira kubera ko nigeze kujya mu manama yavugaga kuri icyo kibazo cya standby force. Standby brigades zo mu turere two muri African Union yitwa ngo ni CER, les communautés économiques régionales. Iyi standby force irahari kandi Nyusi arabizi. Ntabwo yavuga ngo ntabwo yarazi kwiforce, puisque hari même des unités de son armée ziri muri iyi standby brigade. Sibyo? Bon, sur le plan diplomatique, kujya guhuruza Kagame muri iriya insurgency yo muri Cabo Delgado iramuteranya n'abagenzi babo muri Afrique Australia kandi arabakeneye. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri tutabiciye kure kujya guhuruza Kagame yabaye une maladresse diplomatique. Cyane cyane ko byabaye hari hamaze kuba inama i Maputo muri capitale ya Nyusi, inama yemeza ko iyo standby brigade igomba kwintervena muri kariya karere ka Cabo Delgado. Urumva rero uriya mugabo ije arimo ntabwo ni ukuvuga ko wenda agomba ko yarashyize ku munzane agasanga l'intervention y'abanyarwanda ariyo yamugirira inyungu vuba mbere ya intervention bari bumvikanye ya standby brigade ya communauté de développement de l'Afrique australe iriya yitwa SAD. Ntabwo bishobora kubashimisha. D'ailleurs bamaze iminsi babivuga ko batumva. Rwanda ari umuminisitiri sud-africain des affaires étrangères umaze iminsi abivugaho avuga ko ibintu Nyusi yakoze bitumvikana ko batabyumva, ko en fait agomba gusobanura ibyo ari byo. Ubwo ni ukuvuga ni nka demande d'explication bamuha, bavuga bati dusobanurire ntabwo twumva ibintu urimo. Ndetse harimo n'abifuza ko ingabo z'u Rwanda zisubira mu Rwanda la queue entre les pattes. Hari abifuza ko bigenda bityo cyane cyane abo muri Afrique Australe kubera ko l'intervention y'abari abasirikare bacu muri Cabo Delgado c'est comme une gifle sur la face des dirigeants de l'Afrique australe. Une gifle. Donc non seulement ni maladresse ya Nyusi iramuteranya na bagenzi be kandi c'est une insulte, ni nk'igitutsi kuri bo kubera ko c'était une intervention y'abanyarwanda, c'est une intervention yihuse cyane igomba kuba itazi exactement uko ibibazo biteye. Bariya bo muri Afrique Australe baba barusha Kagame kumenya ku kibazo cya Cabo Delgado giteye. Niko nge nabyumva. Sinzi ambasaderi Komana complètement uvuze nanjye niko mbibona cyane ko nubwo twavuze ngo mu Rwanda ntabwo abadepite bigeze bagira icyo bivuga, byo turabimenyereye, ariko no muri Mozambique bitangiye kuba ikibazo. Muri Mozambique
abanyapolitike bamwe baravuga bati ntabwo twigeze twiga kiriya kibazo cyo kuzana ingabo z'u Rwanda. Hari n'abatangiye kuvuga bati nibasubire iwabo kuko barashaka kuzana akaduruvayo mu karere kacu. Icyari kigiye kuvanga, icyari kigiye gutuma bitagenda neza ni Zimbabwe. Tujye twibuka ko burya muri buri karere haba hari igihugu cy'igihangange nk'uko abavandimwe Celestin yabivuze. Muri buri karere muri za CER haba hari igihugu umuntu yavuga ko ari cyo gifatiye ya mbere. Yego. Nko muri Afurika y'Uburengerazuba ni Nigeria birazwi. Hariya mu majyepfo na Afurika y'Epfo. Muri biriya bihugu byo mu ihembe rya Afurika byari bizwi, uretse ko nayo ifite ibibazo ni Ethiopia, yo puissance régionale niko nabivuga, na Kenya ikaba no muri Afurika y'Iburasirazuba. Majyaruguru ni Egypte. Muri Nord ntabwo byoroshye kuko hari na za Algeria, urabona byose ni ibihugu bikomeye, ariko Egypte burya niyo puissance ya mbere. Muri Afurika yo hagati Kongo niyo yagombye kubikora, ariko nayo yifitiye ingorane. Rero ni ukuvuga ko mu by'ukuri ku ruhande rumwe Kagame icyo ashaka kugeraho yakigezeho, guteranya abavandimwe. Yego. Iyo ni specialite ye. Noneho akabona aho aseserera. Ikintu kindi tutavuze, twavuze uruhande rw'igisirikari gusa, ariko burya kohereza abasirikari bijyanye no guhungabanya abaturage, kwica abaturage, kugaragara cyane. Nta muntu ukunda kubona uniforme y'igihugu cy'amahanga. Uvuga ngo baje kuturindira umutekano, ngo bagenda inyuma ya perezida wacu kugira ngo atagira icyaba. Okay, ariko hari abaturage bageraho bakavuga bati ibintu si byo, agasuzuguro. Centre Africa ntidushobora kubona igisirikare cyo kwirwanaho ngo kirwanire umutekano wa Centre Africain. Hariya rero epfo bizaba vuba cyane, kuko ngira ngo mugenzi wanjye yavuze ibya Renamo na Frelimo, nubwo basinyanye amasezerano, ariko buriya Renamo ihora nayo irekereje. Muri mu minsi mike ushobora kubona Renamo ivuze iti ibi bintu ni ukubera amakosa ya Frelimo, ikajya kubwira abo muri Afurika y'Epfo, ikabwira abazimbabwe, ikabwira abandi bati twebwe turashaka gukorana neza na SADC. Ariko uriya mu perezida yaraguzwe, bampatse ibihugu, bamuhuje na kiriya n'uriya mugabo, none bari kuzana akaduruvayo hagati yacu. Nimudufashe duhindure ibintu, dufate ubutegetsi natwe noneho dukorane neza. Biriya ni ibintu u Rwanda ntabwo ruzi kujera ibiza nyuma, kuko bashaka gukomerwa amashyi. Ari ikiganiro duherutse gutanga mu Gifaransa kuri Mozambique, noneho haza kuba za commentaire, abantu bo mu Rwanda bavuga ngo izo muvuga si byo, ngo aho abasirikare bacu hose baciye ngo babakomera amashyi. Voilà. Okay, narababwiye rero nti na Hitler igihe Abadage bafataga Paris, yaraje abaturage bajya mu muhanda bamukomera amashyi. Aho yagendaga afata hose babakomeraga amashyi, ariko bataramenya neza ikimugenza. Kugeza aho abarusi bakubise, abanyamerika baraza barakubita, abafaransa nabo baba mu gihugu cyabo les résistants barakubita, ba de Gaulle bava mu Bwongereza barakubita, Hitler yikubise urusasu mu gahanga. Kandi yakomerwaga amashyi la veille. Ikintu rero gikomeye abanyarwanda bagomba kumenya ni iki, nuko gukomerwa amashyi ariko inyuma hari urwango ntacyo bitumariye. U Rwanda n'abanyarwanda
perezida wacu yaduhahiye urwango pe. Abanyarwanda baranzwe cyane muri Kongo, nubwo muri iki gihe diplomasi ya Tshisekedi nyine bibaza aho abiganisha, ariko abanyarwanda muri Kongo, Igoma, Bukavu ni abantu basanzwe bifitiye wenda umuco ntabwo burya bavuga nk'abikinshasa, ariko burya babara iminsi. Iyo ugeze Kinshasa ukavuga u Rwanda, bashobora kukurensha, bashobora kukuniga bakakutwika rwose. Ubona ubu ngubu iyo ugiye Uganda, igihugu cyashyize Kagame na bagenzi be ku butegetsi, ku ntebe, ukavuga abanyarwanda, biba bibi cyane. Kandi nyamara Kagame nawe yarakoresheje abaganda nk'abamerceneri, kuriya muri igisirikare cya FPR hari harimo abacanshuro benshi b'abaganda barwaniraga u Rwanda kubera ko babitegetswe. Intambara irangiye basubira iwabo. Burya na Karegeya ntabwo yari mu Rwanda, batanahembwe baracyari imanza. Ntabwo yari umunyarwanda, kuko nyuma baje kumugira umunyarwanda, kandi yari umuntu nawe wari ufite mu mutwe hafungutse, ariko ntabwo yari umunyarwanda. N'abandi benshi, ariko ubu ngubu abo ngabo barwaniye RPF mu ntambara, wenda babonye Perezida Kagame nibo bamwirasira. I Burundi uvuga umunyarwanda, ugasanga hari urwango, nubwo diplomasi nyine abarundi barayizi. Tanzania burya arya amagambo ya Perezida Kagame yo kuvuga ngo ashobora gukubita Kikwete, umukubita. Perezida wa Tanzania ubahitse, Afrika yose yemeraga, umuntu waruzi ubwenge kandi bari bamuhaye igitekerezo cyiza. Noneho babonye rero urwango muri ibyo bihugu bya hafi rubatangatanze, baravuga bati reka dufate ya Rwandair tujye hirya, nkuko muganga yabivuze. Hariya naho bazahava biruka. Muri Central Africa ntibizatinda, ndabarahiye, ntabwo bizatinda. Ndakurikira numva n'amaradiyo yaho, byaragabanutse, ariko mu minsi yashize bari bamerewe nabi. Yakora kurwana ngo barabizi, cyane cyane ko ubahemba abaha n'ibikoresho, ntabwo ari u Rwanda, bafite ahandi babivana. Muri Mozambique, muri Afrika y'Epfo n'ahandi, buriya mu minsi mike, kubera ibi bari gukorera SADC, u Rwanda ruzangwa. Kagame we yibwira ko diplomasi ihagije kugira ngo ugende ngo inguni zose uzibaze, uzigegene kugira ngo hameze nabi hasubire mu mwanya, arrondir les angles. Ariko ntabwo burya abanyafrika si ibicucu, hasigara ikintu. Ntabwo iri ari diplomasi igihugu nk'u Rwanda rwari rukwiye gukurikiza. Nanone sinavuga ngo basubire kuri diplomasi ya Habyarimana cyangwa ya Kayibanda, kuko bashakaga amahoro cyane cyane n'ibihugu bidukikije, rimwe na rimwe ntibarenzeho ngo bajye kure. Ariko bijyanye n'umuturanyi wawe neza bigukingira n'abari kure. Yego, ufite inkuta, ufite ingabo, nawe ubundi gusimbuka ukajya kure, ingabo zawe zikajya hirya, abatagukunda abanzi bawe wicira abaturage akaba aribo bakwegera, umunsi umwe birahirima. Ntabwo aribyo twifuza. Rero twe twifuza ko mu Rwanda haba demokarasi, abanyarwanda bakagira amahoro, byashoboka bakabana neza n'abaturanyi, kandi ni ngombwa, bagomba kubana neza n'abaturanyi. Ibyo se mura bizashoboka ku butegetsi bwa FPR. N'abarwanya leta y'u Rwanda nabo bakabyishyira mu mutwe, bakamenya neza ko nabo umunsi bageze ku butegetsi, biriya Kagame ari ibyo yica byose, abazaza nyuma nibo bazabyishyura. Niko bigenda. Iyo ntiwavuga ngo data azandaga imisozi, inka, kandi yarahemukiye abaturanyi,
ngo wibwire ko abo baturanyi atari we bazakurikirana. Ugomba birumvikana. wemeye indago, ugomba kuba uzi ko hari fagitire uzishyura. Icyo gihe rero icyiza ni uko ndabwira hano n'abari muri opozisiyo bagomba kwegera ibihugu duturanye, bakabyumvisha ko batifuza ko u Rwanda rukomeza kuryana n'abaturanyi, kandi bakabumvisha ko uko byagenda kose abazaba bari muri kiriya gihugu bakiyobora bagomba kwemera fagitire zizaza nyuma, kugira ngo ibihugu duturanye bivuge buti aba ngaba bazaba ari abaturanyi beza. Kuko naho ubundi kugenda uvuga ngo ibyo Kagame yakoze ngo biramureba twebwe, ngo no oya, abantu bo muri opozisiyo bagomba kuba abagabo, kuko muri succession hari itegeko rivuga ugomba gukora succession kuri actif na passif. Ngo nzafata actif ngo passif nyireke, no, opozisiyo igomba kumenya ibyo byombi kabifatanya ikinjira mu yayo. Murakoze cyane. Ntabwo twaragiza iki kiganiro tutavuze Pegasus ku rwego rw'u Rwanda, kuko yaravuzwe mu rwego rwa n'iwanyanga mu Bufaransa. Nabonye amakuru yagize ubwo yahinduye telefone ariko igitangaje ni uko u Rwanda nanone nk'uko rwegisera mu bintu byose ruri mu bihugu bya mbere ngo byumvirije abaperezida batari umwe, bakakubwira ko nabo Afurika y'Epfo bamwumvirije. Minisitiri wo kwa Museveni ejo bundi numvaga bije bigenda kuri installation ya kiriya kintu. Nagira ngo mbabaze mu bagabo mwe, ayo mafaranga aturuka he mu Rwanda? Kuko njye narabyumvise numva igihugu cyabitinyuka, Israel bikoze birumvikana, yo nubwo ivuga ko iyo irahakana ko itanabikoresha, ariko ababikora nibo baturuka. Ibindi bihugu bibigiyemo bifite aho bivana. U Rwanda ari amafaranga rwavana ko ruhora ruhinga abanzi, ruzabozamo za Pegasus zingahe? Ayo mafaranga yo kubyesitara no kubikurikirana azava he? Nagira ngo wari ugifite ijambo bwana ambasaderi, reka ukomeze tugaruke kuri Nsengiyumva nyuma. Bagira kuvuga nti tipo iryo zina muryibuke, turi ba tipo. Reka nkubwire biriya byose, buriya ushatse gufata umuntu uramuzi kipeye, nk'uko wa munyamakuru wo muri Al Jazeera yabajije Minisitiri Busingye, hajya ni Busingye koko uriya Constantin ntabwo yashobora kuba yarishyuye iyo, noneho Busingye aba destabilize, ahita avuga ngo ahita asubiza ngo we paid. Abo hanyuma mukavuga ngo ntabwo muzi ukuntu Rusesabagina yashimuswe, ari mwe mwishyuye. Buriya rero muri biriya bintu bya diplomasi cyane cyane n'iby'intwaro ni bargaining, ni ukugurana no gucuruza, ni ukunegosiya. Kagame arababwira ati njyewe nkeneye gusuriveya abandwanya. Bati ibyo nabyo, bati dufite systeme izagufasha kumenya aho Emmanuel aryama, uko asinzira, uko arota, abo bavugana. Icyo gihe uzaba wamumenye, ntacyo yakora utabizi. Noneho bikazamo bya bitekerezo nyine byo kuba undi akavuga atese ko nta mafaranga mfite, nzabigenza nte? Iriya entreprise Pegasus ni inya Israel, iyo iravuga iti icyo nkeneye ni amafaranga, niba ushaka gufata abonnement urishyura. Noneho bombi ari Kagame ari abayobozi ba Pegasus, wa mbere bashobora kuba bareba ni Israel,
kuko iriya entreprise niyo muri icyo gihugu. Israel ikaba yavuga iti bon écoute nshobora kwishyura facture ariko nawe uzampa iki. Niya marché triangulaire sasa igihumba yavuze rugikubita. U Rwanda nta mafaranga rusohoye ariko rubonye uburyo bwo kutuneka no kuduhungeta no kutwica. Pegasus ibonye ayabo na entreprise noneho na Israel ikaba yavuga iti okay ndishyura ariko ndashaka gushyira antene iyi iwanyu yo kugira ngo nanjye mbaneke ndeke n'ibindi bihugu byo mu karere. Urumva icyo gihe twe tukaba turahaguye. Kagame wenda Pegasus ikanamufasha iti ubwo ufashe ikiraka iwacu fata ka komisiyo uzagwa ku bandi. Ibyo ni ibintu bikorwa buri munsi muri ziriya miliyo z'abariya. Tipo iryo jambo muryibuke ndababwiza ukuri tuyobowe n'umukuru mu bacanshuro ucuruza abantu n'igihugu cyacu. Buriya iyo bamaze gufatwa muri uwo mukino utangiye gushaka gushimisha abanyamahanga nabo bakaguhemba, abanyarwanda se bakubwiye iki? Ntacyo bavuze. Ntacyo bamubwiye rwose. Aba yageze kure ahantu hadashobora guhagararira. Byabaye mu bihugu byinshi turabizi, byabaye mu bihugu byinshi ariko yagera mu rugwiro agafata mikoro agatuka abanyarwanda bose bababwira ko ari ibi n'ibi kandi we ari kabutindi. Pegasus Kagame ubwo yarivugiye ati irahenze. None se ko yavuga ngo ntashobora kuyifata ngo irahenze, none ko yayifatiwemo yagombye kubona uburyo bwo kwishyura iyo Pegasus. Buriya hari Pegasus ariko hari n'abandi. Ngubwo ushobora kumbwira uti umuntu yabona facture zo kwishyura bariya bo muri Muse iriya bureau d'étude yamukoreye isanzwe namukorera, iriya byose byishyurwa n'abandi bariya ba les hommes d'affaires b'abanyamerika bariya bafite amasambu mu Rwanda, bariya baguze navuga ko aribo baguze parike ya Goriye. Ahubwo ukiraho ambasade waba ufite information ko ngo hari umuntu twavuganye nimugoroba arambwira ko i Bugesera kuwe musozira hari ikigo cy'abasirikare b'abanyamerika ngo abantu barababona bambaye imyenda basohoka. Yambwiye ati nibishaka utelefone umuntu mu Rwanda arakohereza ifoto yabo binjira banasohoka. Ibyo bintu ntabwo nibo bwa mbere byuvuze kuko nzi Kinani nzi Perezida Kayibanda bari baranze gutanga base militaire yo muri urwo rwego. None ngo irahari rwose ngo ituranye n'ikigo cy'abasirikare b'Abanyarwanda. Irahari kandi bubatse ibintu bitoroshye. Nibyo igihe nabimenye nimugoroba. Oya birahari. Urabona n'uriya muhanda bavuga ngo uzava mu Bugesera ugaca ugenda ugana za Ngoma n'ahandi. Ira byose biri muri strategy y'Abanyamerika yo gufata umupaka w'u Rwanda n'u Burundi mu by'ukuri. Ariko biriya byose ni ukugurisha igihugu uvuga uti nintabikora nshobora kuva ku butegetsi. Reka nkomeze nihinge. Abanyarwanda bandi bantinye, abasirikari bantinye, abatameze neza badafite mu mutwe horoshye mbohereze mu mahanga bajye kurwana mu mahanga. Noneho basigare barwana hagati yabo. Umwe avuga ati uriya bohereje muri Mozambique agize Imana, uwo wagiye muri Central Africa agize chance. Abasirikari basubiranemo kuri iyo base. Kagame yimereye avuga ati ngiye nabacuruje ibisigaye n'ibyanyu. None ikibazo gikomeye cyane dukwiye no kureba ukuntu twajya tugisobanurira abandi banyafrika bakamenya ko nta panafricanisme umuyobozi w'u Rwanda umuntu afite mu mutwe we. Reka mbibutse ibintu Nyerere yigeze kuvuga, nabyanditse muri cya gitabo cyanjye
Rwanda dialogue national d'outre-tombe ariko navugishaga abantu ibyo nsanzwe nzi ba president bizi Nyerere yigeze kuvuga ni cya gihe cyabankuruma nyine bigitangira abikomeyemo nawe ashaka ko haba federation abanyafrika bakwiye gucrea za federation z'akarere noneho zigahurira hamwe zikazahinduka igihugu kimwe. Nyerere yaravuze ati ibi bintu ntabwo byoroshye, ati ngewe ndasanga tudakwiye kwifatanya n'u Rwanda n'u Burundi. Banashyiraho East African Community bitangira burya icyo kibazo cyaravutse. Baravuze bati ntabwo wafata abantu bazima, ni ukuvuga batarwaye indwara yanduza, yashaka kuvuga iriya ndwara y'amoko. Ati ntabwo babafata ngo bavange nabo igeze kure, kuko iyo ndwara yahita yanduza n'abandi. Ahubwo nimureke dufasha abanyarwanda n'abarundi kurangiza ikibazo cy'amoko, nibamara kukirangiza bazabone kwifatanya natwe. Babonye ukuntu byagenze. Ayo magambo ya Nyerere ntabwo bayitayeho cyane. U Rwanda rugeze muri East African Community kinjira muri East African Community, birimo gusenyuka rwose, birimo gusenyuka. Absolutely. Hagati y'abarundi n'abanyarwanda Kampala biragenda biba bibi, batangira kuvuga ngo uriya murundi tumusabote ntatorwe kubera ibintu by'amoko. Nyerere yarabivuze. Biriya byose bamara no kugera muri Central Africa icyo kibazo cyarahabaye. Hari amagambo yavuzwe n'aba Central Africa bamwe na bamwe bavuga bati turabona mudufata nkaho turabahutu biwanyu. Yes, byaravuzwe. Mu by'ukuri ubutegetsi bw'u Rwanda burimo buradushakira abanzi ku buryo bukomeye cyane. Twizere ko bizarangira. Murakoze cyane. Sengyumva niba tugana ku musozo w'ikiganiro, sinzi ibindi bakongeraho hanyuma tugasezeranaho kugira ngo mbashimire rwose iki kiganiro cy'ingirakamaro twagiranye. Mafrere urakoze cyane. Mu byo Ambasaderi Ndagijimana amaze kukubwira nanjye niko mbibona, niko mbitekereza. Biriya bintu perezida wacu akunda kuvuga ko ari umupanafricaniste ni ikinyoma cyambaye ubusa, ahubwo ndetse imyitwarire ye ni irashyira mu kaga Afurika yose, kubera ko buriya hari abayobozi b'uduhugu dutoya. Muri Afurika hari ibihugu bitoya, hari la Guinée Equatoriale, Lesotho, Seychelles, Djibouti. Hari abashobora kuvuga bati uwakurikiza urugero rw'uriya mugabo yabaye igihangange kandi umuntu wo mu gahugu gato kubera kugambanira bene wabo, ko nabo bagashaka ukuntu bajya bagambanira bene wabo mu karere barimo. Nka Djibouti iri muri Corne de l'Afrique, n'est-ce pas? Ibihugu nka Guinée Bissau iri hano Afrique de l'Ouest, bagashaka nabo gushaka imbaraga muri bampatse ibihugu, ariko bagahabwa mission yo kujya bagambanira bene wabo, bagambanira ibihugu baturanye cyangwa ndetse bakagambanira n'abaturage babo. Uyu Kagame we ntabwo atinya kugambanira abaturage be. Ambasaderi Ndagijimana yarabyanditse. Biriya bintu batubwira ko bita jenoside yakorewe abatutsi, iriya jenoside tuzi uko yaje, tuzi kira provoke, tuzi akiya profite so crime, ibyo byose turabizi. Ariko ubu kubera izo inyungu z'umuntu ku giti cye yabyise jenoside, yashatse ko byitwa jenoside yakorewe abatutsi, akemera akayigira une tragédie tribale kandi yari une tragédie vraiment nationale. Urumva ntabwo atwitayeho. Cyokora ikintu wenda umuntu yavuga, ubu ngubu regime ye imaze igihe, imyaka 27, ni imyaka ubundi regime z'u Rwanda zimara mbere
ubundi zigahirima kuva ku rucunshu kugera uyu munsi ingoma z'u Rwanda zagiye zimara environ 30-35 ans igahirima hakaza ibindi. Donc uhereye ku rucunshu uragenda ukageza kuri la chute ya Musinga dans les années 1930 ukajyana ukageza imyaka 30 irenga irimo ukajyana ukageza muri 61 Repubulika ijyaho kuva muri 61 ukagenda ukagera muri 94 Repubulika y'Abahutu ivaho. Ubu iriya regime yabo nayo imaze imyaka nk'iyo ngiyo regime ibishaje bigomba guhirima, kandi guhirima kwa za regime akenshi kuzitukamo amakosa yazo niyazihitana. Icyo ngicyo nicyo umuntu wenda sinzi yaba twakigenderaho. Ariko rero icyo mbere kugira ngo utire conclusion y'iki kiganiro nuko nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda witwara nk'umwami atitaye ku banyarwanda, ahubwo arimo kuduteranya na communauté duturanye n'ibihugu duturanye, kandi ko nk'uko Ambassadeur Ndagijimana yabivuze n'umwenda tutashobora gukwepa, n'umwenda tuzabyishyura abana bacu. Twebwe nibiba twaravuyeho twaratashye, abana bacu nta kuntu batazabyishyura, niko bigenda hagati y'ibihugu. Urumva rero ni ibintu bibabaje, ibintu iriya regime yakoreye abanyarwanda mu maza yayo, ibintu iriya regime yakoreye abanyarwanda mu gihe imaze ku butegetsi ntagahomamunwa. U Rwanda n'urwo gusabirwa, ubundi bishobotse u Rwanda ni igihugu gikwiye kubohorwa. Nibyo navuga. Murakoze cyane. Murakoze Bwana Celestine Nsengiyumva, vraiment birashimisha iyo turi kumwe kuko hari ibintu byinshi ugenda utuvungura ku inararibonye yawe. Arakoze rero, urakoze Ambassadeur Ndagijimana Jean Marie Vianney. Wowe kugushima ntabwo nabishobora kuko kuri Radio Urumuri fora nyinshi unyuramo, bose bazi ibitekerezo uzana, ibitabo mwandika mwembi. Ahangaha nagira ngo nibutse abadukurikiye ko hejuru y'ibi biganiro mutugira dufite n'ibitabo mwatugejeho byinshi cyane. Abanyarwanda twari dukwiye kuba tubona umwanya tugasoma, nubwo dufite ibintu bitubangamiye by'ubuzima busharira tubamo buri munsi, ariko twari dukwiye kubona akanya ko gusoma bino bitabo kuko harimo ibintu byinshi byatwunguraho inama n'ibitekerezo. Ngira ngo mfate umwanya rwose mu ijwi rya Radio Urumuri bashimire kuba mwitabiriye iki kiganiro, kandi mukaba mukigizemo uruhare rugaragara. Nizera ko abagikurikiye umwanya bagiye batanga za commentaire, n'abazakikurikirana rwose mu minsi igiye kuza bazagira ikintu bizabumva. Reka rero mbashimire, mbifuza mwese Ambassadeur Ndagijimana mu Faransa, mwifurize ijoro ryiza. Hanyuma mugenzi wanjye Celestine Nsengiyumva uri New York, wowe ndatekereza ko turacyagabana amanywa. Nkwifurize rero umugoroba mwiza, asigaye mugire ubuzima bwiza, tuzabona no gutaha. Murakoze cyane. Kuvuga mbere nibyo rwose ni nko gukora publicité, kuko ni wowe kandi utumye mbitekereza. Buriya mu by'ukuri Radio Urumuri ikora akazi gakomeye cyane. Abanyarwanda bamaze kuyimenyera, bayikurikira benshi, ndetse twazanye n'ikiganiro mu Gifaransa ku wa kabiri nimugoroba. Ikindi navuga nuko kandi ku giti cyanjye nashyizeho chaîne ya YouTube yitwa La Voix des Grands Lacs mu Gifaransa. Hari uko tunyuzamo tugashyiraho n'ikiganiro mu Kinyarwanda, ariko abayikurikira baratubwiye bati byiza nuko mwareka Ikinyarwanda kikaguma muri radio zindi z'Ikinyarwanda ni nyinshi, noneho mwebwe mukibanda kumenyesha abanyamahanga ibibera mu Rwanda na situation mu gihugu cyacu. Ndagira ngo mbwire abanyarwanda baba francophone ko bose tubasabye kudufasha no kudushyigikira. Kandi bitangiye kugaragara ko hari abantu bamenyereye kuyikurikira muri iki gihe, na bya bindi bavuga ngo za like, nge sinari mbizi, na share, ni ukuvuga gusangira ibyo biganiro ku bandi benshi. Ikindi twakwifuza nyine nuko baba benshi
kugira ngo ibitekerezo tuvuga nabo bibungure cyangwa nabo batwungure babigeze no ku batuye mu bihugu babamo. yego ushobora gukurikira la voix des grands lacs kubera ko uzi igifaransa nawe wenda ukaba waza ugatangaho ikiganiro. Turabikeneye, dukeneye abantu bajya baza bakatubwira bati nk'uku tubigenje ku byerekeye Mozambique. Ngewe na mugenzi wanjye turahuye tubiganiriyeho, ntabwo twize tubitegurira hamwe, ariko biragaragara ko tubifite icyumviro kimwe. yego Hakaba haza abantu b'aba francophone ari abari muri Canada, muri Amerika, muri Afurika, i Buraya, tugatanga ikiganiro mu gifaransa, noneho buri muntu akajya asobanurira abenegihugu baho atuye. Nk'ubu mu Bufaransa bamaze gutangira kubimva ari benshi rwose, simbabeshye, kuko twongeraho tubishyira no kuri website yitwa La Tribune Franco-Rwandaise, hari n'abandi n'inshuti babidufasha bakabishyira kuri za chaîne zabo. Icyo kintu dukeneye imfashanyo, dukeneye ko abanyarwanda badushyigikira. Ntabwo twabikoze ngo kugira ngo twigaragaze, radiyo Urumuri irahagije kugira ngo tugaragare, ariko twabikoze kugira ngo tubwire abanyarwanda yego, ariko tubwire n'abanyamahanga, ntitukajye gusa twiplenya ngo kuki batadufasha. Bagufasha batazi n'ibibazo byawe. yego Tugomba kubabwira ibibazo ururimi bumvamo mu gihugu cyacu kugira ngo ababishoboye badufashe. Nibyo jambo nagira ngo ngeze kuri bagenzi bacu, kandi nshimiye radiyo Urumuri n'ubundi kuko niyo ya mbere yabanje kujya ibimfashamo, ndetse n'abanyamakuru banyu rimwe na rimwe bakamfasha gutegura ibiganiro. Murakoze cyane. urakoze cyane, urakoze kuri kumenyesha, kuko wa mugani hari abantu batagira ubushake bwo gushakashaka, ariko nk'ubu babyumvise ndatekereza ko n'information ishobora kugira akamaro. Nagira ngo ndetse hari muri ubwo ntegura iki kiganiro nasomye ikintu Mushayidi yanditse, Génocide rwandais, le peuple crie justice, yari memorandum adressé au Conseil de sécurité des Nations Unies. Hanyuma ibintu bya partenariat y'intwari yabikoze muri 2008, ariko harimo situation mbese ya yindi yadekortise uko FPR yateye, uko batangiye intambara, uko bayize, ingaruka ashobora kugira. Rwose abantu bumva radiyo Urumuri babyumvise muri information bazashake iyi document, ifite akamaro cyane. Ni nziza, narayisomye ntegura iki kiganiro, ariho navanyemo ariya magambo ya Museveni. Numva dufite ubutunzi bwinshi. Ibyo byanditswe na Mushayidi, araborera muri prison hariya. Wumve umuntu ufite ibintu nk'ibyo mu mutwe we, bahisemo kumushyira ahantu yirwa kubitwa, yirwa ategereze ngo bamuhe agakombe k'impungure, umutwe urimo gupfa kuriya. Mwumve ikosa, bo bakirwa bashimutsha ngo no kuguruka ngo bajya gukora ibiraka muri birometero ngo 800 bagenda mu ndege. Wagombye kubaka u Rwanda mu gihe kizaza mu myaka 20, 50, 100, arimo kubura muri prison hariya. Aho ngaho tuhatekereze, dufite amahane n'amateka, dufite amahane n'abantu batushyizwe inyuma bitwa ngo baratuyoboye. Dufite urubanza rurerure. Ndababwiza ukuri, abazaba bakiriho ni ukuvuga abana bacu, natwe tuzaba tukiriho, ntawamenya, ntawe ufite umwenda warwo, ariko dufitanye urubanza rukomeye, kuko kwica generation ugahera ku banyabwenge umanuka wica no generation ntoya, iyi ni genocide. Ndakubwiza ukuri, nta kindi kintu umuntu yabona avuga. Dufitanye amateka mabi, dufitanye urubanza, bizagorana kugira ngo bazadukiranure. Murakoze cyane.
atakanyira ubukozwemo atakanyira ubukozwemo nyir'ubuteruranwe nake bakinumira atakanyira ubukozwemo nyir'ubuteruranwe nake bakinumira atakanyira ubukozwemo nyir'ubuteruranwe nake bakinumira atakanyira ubukozwemo nyir'ubuteruranwe nake bakinumira